noneho ngo bamaze kuryamana na mama wanje ngo ngembe riskiza yaravuze ngo yaryamanye na mama wanje ngo amaze kuryamana na mama wanje ngo nkibimenya byarambabaje urumva ariko ngo ukindi ngo cyaje ngo gutuma ngo muvugaho ngo no kuringeza kumusaba passe y'umugabo ngo ari kuri Insta Live ngo kayinyima bikandakaza one arahita hasara komeza aravuga ati nubu turi kuvugana yipostinge postinze ndi kumwe na nyina mise nongera ngo ndyamana nawe kandi ku indi shuro kuberanga ibyishimo arafite byo kuba yenda yo nari gukora ibyo byose ukibuka ko OJSQ uvuga ngo yaryamanye na mama wanje ntaho hari yarapfuye yitabye imana may her soul be blessed in peace understand rero umuniga yabikuye kuri ngiyewe abishyira muri familia yanjye yavuga ko yaryamanye na mama wanje utakiri ku isi bivuze ngo imagine wowe uri umuntu nkanjye ufite mama wawe kubyara yaranapfuye nubwo yaba ariho anyways nubwo yaba ariho naga afite authority zo kuvuga ngo yaryamanye na my mom kubera ko naga ari papa wanjye you understand kunyita umunyorogoto naga ari ubwa mbere no mu kiganiro cya nakoreye kuri kwa Emmy yarahamagara avuga ndo umunyorogoto you know kandi u Rwanda turimo ntago rwemeye ibyo biboro nk'ibyo ngibyo ngo specifying ukita umuntu noho like a kind of an animal nese bitanihe n'abandi bitaga abantu inzoka same thing inzoka inyenzi boro nyine byinuze n'iki n'iki urumva rero kuzukanyita ngo ndi umunyorogoto 1 2 3 inshuro zirenze imwe I'm like yo it's going for biri kugera kure nibu nidakurikirana Jay Squeezer cyangwa se ngo imuhamagare imubaze ibyo yamvuzeho ubwo nyine nzambonye urwego rwa ribu igihugu kigomba kundinda by any costs by any costs kabisa kabisa niba ushaka abanshakira bodyguard ba you know ba ndumutungo y'igihugu nk'ukubona nyine ibi ubutaka nibindi kuko niba ufite umpeti nkanje uvuga igiswere cy'isanifu niyo gutungure bamamagaye wenda ko habaye nk'ibirori byazanye abashyitsi bavuye hanze bakangira master ceremony mu giswahili ndakurahira kuri kwimana muri uru Rwanda ninge munyamakuru uvuga igiswahili cyiza kurusha abandi ninge munyamakuru winyobya ninge munyamakuru muri uru Rwanda uvuga igiswahili neza kurusha abandi ni nanjye ubaza neza kurusha abandi melody kuba yahuje amatariki na The Ben ni inyungu birashaka gufasha nyine melody uri kumva melody buriya ese melody bite melody ko ndi kujya kumuvuga Nibiki. Melody. Ariko nacyo birntwara. Melody. Twikomereza bamfura. Nacyo ndi mu izina rya Yesu. Yego. Ya Melody, Bruce Melody, urumva? Kuba yasohora indirimbo umunsi umwe na The Ben. Ni inyungu ze. Biramufasha nyine. Biramufasha kongera kuvuga. Melody yese ashatse guhangana na The Ben kandi nibyo yihoze yifuza. Arabizi ko Melody buriya kuba yaba compared. Na The Ben ariyo nsinziye kuri we ko wamugeranya na The Ben nibyo bimuha amahoro mu mutima nuko wenda nubwenda naho bahuriye ariko nyine kumukompiyaringa na Ben nibohereza amahoro mu mutima noneho ikindi nshaka kukubwira buriya yashatse kubikora gutya kugira ngo agendane na trend nyine abarebe ya The Ben beto byagira gukompiyaringa niya melody nta kindi yashakaga nyine bahite bagira comparison Nahiza gusohoka mbere n'ubundi ntago byari kuba babiha attention cyane nyine wese ababyita mu giswahili bagitanga kutembea na upepo yasha nyine kugendera kuri trend yuko The Ben agiye kudroppinga and then ahita abihuza n'amatariki ye kugira ngo badroppingire rimwe just kugira ngo yongere kuvugwa cyangwa se kugira ngo yongere kugarukwaho ni icyifuzo cyo kuba yagereranywa na The Ben reka nongere mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakora kandi dukunda n'ibitekerezo cyangwa se komantire mutugezaho mutubwira yuko mukunda ibiganiro byacu umunsi ku munsi ndetse natwe tubakunda mbabwira ngo mukomeze mugubwe neza aho muri mukomeze muhaye muronke mu byo mukora byose suza abantu bari mu Rwanda aho twe dukorera ndetse n'abantu bari hanze y'u Rwanda tubagiye n'aba diaspora tubabwira ngo
tubifurije amahoro ava ku mana. Nge nitwa Muhire Jason, nge muri kubana na cyangwa se nge mukomeje kujya mwumva kuri mikoro aho ndi kumwe na Tycoon Ndahiro imbere ya kamera. Tycoon meze neza? Eh, meze fresh kabisa. Fresh sana. Eh, numweru. Ase nge nkunda kumva ukora utu intro twa gaswahili. Ntaka intro shango unshyushye. Man, vuga igiswahili cyiza walahe. Murakoze cyane. Congratulations bro. Merci. Yarakoze merci beaucoup kabisa. No kuri kabisa. Icyo mbananga ku kubigarukaho cyane kugira abanyarwanda urabiza abanyarwanda mostly none n'abantu bari mwitangaza makora benshi giswahili nacyo baze kandi bifuza kuba bakize. Rero kuba na bitinda ko mvuga igiswahili cyiza cyangwa se nkize na byaba ari nko kwishongora cyangwa kwiyemera kandi ubikoresha mu kazi. Yeye mikoresha mu kazi biriya bintu mba ni gukora no nokuhabera igihugu urabiteye ikimwaro cyangwa gahinda yagakomeye cyane kuba mu Rwanda ari nyenge nyine bavugisha RJ the DJ cyangwa se Diamond Platinumz yego biramba oya ndabikora ko bikambabaza nkavuga ko reka mbikorere igihugu cyanjye ariko ku rundi ruhande ndababara nkavuga se ko hari abisitangaza makuru bakiga inimi n'ubuvanganzo why kubera icyo ninge imana ikunda cyane kubarusha kubera icyo imana ninge ya blessings nkamvuga igiswahili cyiza gutya kavuga mana why me nariko buri imana ifite impamvu zayo aho ushaka gusanga wenda bashaka kuba kivuga ari wenda batari muri kariere wenda nk'ibyo ukora mowe nyina muntu nshaka kwemeza ko mvuga cyiza cyane ngeranyije n'uwundi ariko anyways twana bisimbuka ndashima imana kubera ibyo turaza kubigarukaho mukanya. Icyambere na mbere nshaka kugira ngo nkubaze ejo bundi nabonye post yawe mbona umeze nk'umuntu wari ugiye kuri libu ndetse nza no kubona ama video atandukanye harimo uwitwa Jesquize avuga yuko amagambo atari meza ku ruhande rumwe nago najya kuyosura mu kamera nago ndimo kwamamaza ibyo bintu ahubwo nza kukubona umeze nk'uwagiye kuri libu iriya foto cyangwa se ariya magambo wavuze wari ugende ku cyane cyane kugira amenye ngo wowe na gasuka umupfiki ubundi face of all sindi uvuga izina rye wenda wowe arivuze ariko icyo dupfa ukuntu byatangiye urabona turi mu myidagaduro turi mu entertainment yego entertainment yacu iri very open ku buryo umuntu yakicara akanaliza situation akavuga ukugira uti wenda the Ben ni umuhanzi munini mu Rwanda kurusha abandi cyangwa se niba bay successful kubarusha ukabivuga uko undakaza akavuga medi n'undi byakaza kuba ngo itangaza ryo makuru ryo mu Rwanda remeza ukunuko yego bikagenda beyond ukavuga kuri comedy ukavuga no kubindi bintu bigiye bitandukanye ngenda byibukana koze pay post za nyangira zitwa one on one postinga kuri Instagram aho nanarize ibintu bitandukanye indirimbo yasohotse kuvuga ku bantu batandukanye naravuze ndavuga nti ubitwa Decat Babalao n'uwo ngo warumaze kuvuga haruguru ntabwo nyine bakimeze nka mbere ntabwo bagifite influence nk'iya mbere yes pri nk'iya kera yego mvuga ni cyagiye kibitera ndavuga hari abantu benshi bagiye baza introduction y'abandi bantu binjiye muri bino bintu byagabanyije viewership yabariye creation y'imbuga za televiziyo na maradio bagiye bagira Instagram zabo bitangaza mukuru bigira za Instagram bituma bagira handi hantu bagira abantu bagira option nyinshi zo kubona ibyo bintu bajyaga babwirwa na Decat introduction ya Twitter ama space n'ibindi byagiye bigabanya nyine kuba abantu bagira ariko ndavuga nti uwo ngo navuze haruguru tari Decat ndavuga ngo we impamvu ya byamukomye mu nkoko cyangwa bikamugora nuko content iza basically zari zijyanye no kuba yakataka abantu noneho leta y'u Rwanda ishyiramo imbaraga mu kugabanya ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga bisa naho byamukanze slowing down uri kumva bivuze ngo nta kintu yari agifite abwira abantu kitari kijyanye no gutukana kubera ko bari bamaze kuba bamukiye aha bamaze kubimubuza now ari hara trying kuba yakora izindi content zo kwicara agahamagara no ku matelefone akagira ariko ntabwo birebwa nkuko byarebwaga mbere yego so nyibivuga ntabwo byamushimishije yarampamagaye arambwira ngo mugiye gushyira iherezo ngo kuri kariyeri yanjye ngo arashaka ngo kunzimya ngo arashaka kunshyira hasi ne bla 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 rero aya magambo yabwiye ko ashaka kunshyira hasi koko yatangiye movement yatangiye akazi ko kubikora none uburyo bikoragamo we ni nk'uko uzarebe uzajye kwica no yurebe inshuro yamvuze ko zingana uzakora nka research gato cyane aya bigaragara no kuri platform uzakoresha platform ze za buri munsi mu kapo nyine aramamagara arambwira ngo niwe wanga ino game ngo ifitemo experience ngo niwe muntu ngo utuma abantu baguma mu kibuga ngo abandi bakakivamo
Namubwira nti ndamubwira rero ntabwo wowe washyira iherezo kuri kariyeri y'umuntu ntabwo uri Imana. Turi mu Rwanda rufite ubwisanzure, twese turimo turashaka life, twese turashaka kuba twaba abantu, you know, babashikamye mu byo turi gukora. Nge abivuga numvaga nyine bitazatekinga longer, azamvuga nabanje no kugira ngo ni blague. Akajya mvugaho stories, akanyita amazina tari meza akitura umuntu akavuga ngo ndi umunyorogoto, urikumva, akajya beyond akavugaho ngewe personally, nkabona nyine ntari bi ni showbiz. Hari post yigeze gukora kuri Instagram ye, aposting ifoto yanjye arangije munsi arandika ngo ikintu ngo gituma muvugaho cyangwa se ngo namukozeho inkuru ngo nuko ngo yigeze kuryamana na mama wanjye. Noneho ngo bamaze kuryamana na mama wanjye ngo ngembime risikiza yaravuze ngo yaryamanye na mama wanjye, bamaze kuryamana na mama wanjye ngo nkibimenya byarambabaje, urumva. Ariko ngo ikindi ngo cyaje ngo gutuma ngo muvugaho ngo nuko ngeze kumusaba passe y'umugabo ngo ari kuri Insta Live ngo akayinyima bikandakaza. One ahita hasara akomeza aravuga ati n'ubu turi kuvugana, yipostinye postinze ndi kumwe na nyina, mise nongera ngo ndyamana nawe kandi ku yindi shuro kubera ngo ibyishimo yari afite byo kuba yenda iyo nari gukora ibyo byose. Ukibuka ko OGS kwiza uvuga ngo yaryamanye na mama wanjye, mama wanjye ntaho hari yarapfuye yitabye Imana. May her soul be blessed in peace. Understand? Rero umuniga yabikuye kuri njyewe abishyira muri famiye yanjye, yavuga ko yaryamanye na mama wanjye utakiri ku isi. Bivuze ngo imagine wowe uri umuntu nkanjye ufite mama wawe kubyara yaranapfuye, nubwo yaba ariho, anyways nubwo yaba ariho ntabwo afite authority zo kuvuga ngo yaryamanye na my mom kubera ko ntabwo ari papa wanjye. You understand? Okay, byamuhaye moment mbi, ndababara, ndavuga why is he trying kugarura mama wanjye muri bino bintu yaranapfuye atanabirimo and stuff. Nakomeje kugira umutima ukomeye ndaheza ndabyihorera. Ariko kubera ko Jay Squeezer yari yambwiye mbere ko ngo afite gahunda ngo yo kunshyira hasi ngo yo taking a down ngo icyamuhora none kindi ngo nuko ngo ngiye ngo ndi kuri ngo nkunda ngo The Ben ngo kurushwa nkunda Bruce Melody. Nabwiye wapi nagaruka ko nkunda The Ben kurusha Bruce Melody, ahubwo ngiye mvuga uko mbyumva. Niba navuga nti wenda The Ben ni umuhanzi munini kuruta Melody, nkavuga na facts, nkavuga ati wenda umwe yirefera ku wundi, si kubukorana na Melody cyangwa muri hafi ntabwo twakabuye tubipfanye nawe. Ikindi kintu aravuga ngo namuvuze ngo ashaka ngo kunzimya nyina, akora izo process zo kumvugaho kuvuga kuri mama yagiye noneho beyond avuga kuri mama, ahita ajya muri famiye kwa grammaire. Grammaire wanjye bikibungo aravuga ngo yigeze gukora ikiganiro kumwe n'uwitwa Patrick bakorana ngo The Entertainer. Baravuga ngo baranamamagaye uwo munsi ariko sindari nzi icyo banshakira. Baravuga ngo arashaka kumfasha kundera inkunga ngo yo kumfasha ngo gufasha ngo famiye yanjye. Ndavuga like sinabyitaho cyane ariko nyine nkubye telefone batangira ku explaining, bavuga ngo ukuntu ngo inzu yenda kugwira grammaire wanjye ngo imiswe ngo yari inzu ngo ku mabati y'iwacu ngo duterekaho amabuye kugira amabati ataguruka ngo yageze mu rugo asanga barahe bararya imitumba cyangwa se imigogo. Ubwo ni imigogo urayizi, ni iyo ukuye igitoki ku nsina asigara imitumba ngo niyo yasanze iwacu bari kurya. So I'm like why kuceri kugira nyine this way. Si nibyo gusa, afite undi mupeti bakorana ntazi izina rye, yaragiye ngo akora story ngo y'ukuntu ngo niba ngo ndi umujura ngo ahantu mvuka. Bravo, ibaza ibyo bibora umuntu aba ari kuvuga nge ndacyari muto, right? Ndacyari muto mfite chasing dreams zanjye, image yanjye ntabwo irandura ku rwego rw'uko nakemera ikintu cyose kiza ngo kingereho. No. Ntabwo ndiheba, ntabwo ndatakaza icyizere mu buzima. Umuntu wihebye niwe wumva icyo amuvugaho cyose kitagira icyo kimutwara. Abanyine yarabaye nk'umuntu wamaze kwandura already, but I still have dreams. Mfite ibintu byo kuachivinga, niyo mpamvu ntakwemera ko ikintu cyose kikomeza kunza. Byarakomeje biba ari byinshi, ibitero biza ari byinshi, barabibonye kuri YouTube channel ye, uzi unajyeho urebe. Nubwo yaba ari gukora ku yindi nkuru, ntabwo buri foto yanjye ikoresha mu biganiro bye. Okay, mu minsi rero itambutse nk'ibiri, niba ntibeshye, I think like 2 days back, yaragiye rongera amvugaho. Arongera amvugaho, yarabanje arampamagara, yakoresheje umupeti we arampamagara, ndamwitaba aranyibwira, ndabwira mbaza ibyo mbaza. Atangira avuga ijambo aravuga ati hari ifoto yawe twabonye, ngo ari ifoto ya nuzi ya Jay Squeezer yagaragaye ngo ari kumwe n'umuntu ku ruhande ngo ariko abantu benshi baketse ko ari akabwa ngo bifotozanyije. Ndavuga uvuze gute? Arabisubiramo, ndavuga rero peti ntabwo nyaca kukubwira nabi ariko ntabwo ari professional, urihora abaza nk'umuntu wo ku muhanda kunyita imbwa direct like this, nago ari perfect, ntabwo ari perfect. Kandi uwo mupeti abikora kumwe nande na shebuja cyangwa se umukoresha. Mu kiganiro hagati barakomeza, niho yongeye kuvugira irindi jambo kunyita umunyorogoto ntabwo ari ubwa mbere. No mu kiganiro cya nakoreye kuri kwa Emmy yarahamagara avuga ngo ndi umunyorogoto, you know.
kandi u Rwanda turimo ntago rwemeye ibyo biboro nk'ibyo ngibyo ngo specifying ukita umuntu noho like a kind of an animal nese bitanehe n'abandi bitaga abantu inzoka same thing inzoka inyenzi boro nyine byinuze n'iki n'iki urumva rero kuzukanyita ngo ndi umunyorogoto 1 2 3 inshuro zirenze imwe I'm like yo it's going for biri kugera kure ndavuga bya wa magara imbyamiza ari gushaka kuvanga ushaka kukwangiza izina ryanjye no kuzajya ahimba stories za hari kugira ngo nyangisha abantu audience izineza uriya mugabo ntago yizera ibyo ariko rero none abatabyizera n'abantu bari smart bazo ubwenge ntago bizera ibintu avuga ariko none umushobora kugendera mu kigara atari sure neza akagira ngo ibyo ari kuvuga nibyo kuba ngiye nagenda nkatanga ikirego ikirego kuri libo ntabwo ari ukwiriza ntabwo ari ukwigira umwana nkuko wenda ari kubyita ngo industry ngo yabaye nk'ari muri creche ntabwo ari byo oya ngiye niho narwanira uburenganzira bwanjye no kurinda image yanjye ariko kandi narwanira umuryango wanjye uwo grammar ari kuvuga uwo mama wanjye ari kugarukaho ntabwo bamuzi nawe ntabwo abazi kandi bari kure cyane iyi industry turimo kimwe nuko nawe ntavuga kuri mama we habe niba yarayize mvuga kuri mama we cyangwa papa we nta na hamwe ikindi nabonye afata akaboro ngo mu kiganiro nakoreye ahangaha kavuga ngo munaravuze ngo aratwite uri kumva ikiganiro rero twagikoranye urakizi uko kingana urakizi narabanje ndavuga nti abanyamakuru mu Rwanda benshi ntabwo ari abanyamwuga ku buryo ashobora kuzana ikintu cy'igihuha kitari cyo akagihagarara ijana ku ijana ntanga urugero ati umuntu ashobora no kuza akavuga ati amakuru mfite ijana ku ijana nuko Jay Squeeze atwite you understand we tunase ko nyine ko like it's funny it can't be nibyo ari kururiraho kugira ngo ashake kwisobanura rero ngiyewe I'm waiting ntegereje kugira ngo ndebe koko nyiba ribu urwego rw'ubugenza cyari mu Rwanda rufasha abantu bose ku rwego rungana ngiye impamvu nabikoze I will see and I will keep pushing anuwe kubera ko yagiye kure cyane nje mu buzima bwanjye bwite yagiye mu muryango yagiye hehe so nago na I can't to relate that shit ngo n'umwanda nago mfite kwihanganira ibintu nk'ibyo ngibyo niba adashoboye kuba yakoresha arangaje nziza nashaka ibindi bintu akora ntabwo u Rwanda rukeneye kumva content nka ziriya nahise mara emphasizing iki mara influencing iki mu bantu mara babwira iki kuba wakicara ukavuga umuntu ukinjira mu muryango we and peace unabeshya twe turi ama brands dufite ama image yacu dufite ibigo bitandukanye dukorana nabyo dufite company nka za DSTV zatwizeye dukorana nazo so don't sit there wangize image yanjye cyangwa se izina ryanjye kandi aryo rimfasha gusurvivinga so nago nabyemera nayo ntuzabyemere Jason n'ubu n'umuntu ari kwica image yawe kandi ari gufasha kubaho umunsi ku munsi I can't allow that niyo mpamvu ngomba kuba nakitabaza urwego rw'ubugenza cyangwa haribu kubera ko rufasha abantu bose ku rwego rungana and I'm sure 100% ndashaka kureba niba koko ribu ifasha abanyarwanda bose ku rwego rungana kandi I trust it ribu nidakurikirana Jay Squeeze cyangwa se ngo imuhamagare imubaze ibyo yamvuzeho ubu nyine nzambonye urwego rwa ribu nzambaze kubona ko wenda hari abantu itagomba kuba yafasha ariko I trust ribu 100% ndabizi ijana ku ijana ko nta n'umwe usumba ndetse unarusha agaciro n'imbaraga amategeko afite yo mu Rwanda niyo mpamvu nabikoze gutyo and I'm hoping kuzabona ko nzafashwa I'm sure 100% yego ibyo nubundi nibyo niyo post nangiye gukubazaho y'ibyo wari wavugiye kuri Instagram yawe ndetse bigaragara ko nundi wari wabayivuga ngo nundi akibaza impamvu ngo yago abuzwa kuvuga ijambo big energy kandi hari abavuga ibintu bibi kurusha big energy ariko tukaba tutabona ribu ibihaniza nkuko yabikoze kuri yago cyangwa hari abemerewe gutukana mu Rwanda nibyo ndi kuvuga yego ndahamagarira abantu bose ntago bino nari kwibasira umuntu abantu bose bari mu Rwanda baba baravuzwe nabi na kasuku cyazi Yesu kwizera abatutse ababeshyira abatatse from nowhere bamurege ribu yakiriye ibirego by'umuntu uwo ari we wese njye ntago nzahagarara brave I'll make sure ko bino bintu birangiye ariko nanone yibonye ko atagomba kuba yatuka umuntu uwo ari we wese showbiz itarimo gutukana irashoboka kabisa ariko this guy ibaze ko n'abandi bantu batari njye bamuzi kuri iyo identity yo gutukana none aragiye bigira nk'igice cy'ubuzima bwe ku buryo yumva ari nk'aho ari uburenganzira bwe gutukana ntabwo ari uburenganzira mu Rwanda icyo si igihugu agomba kuba atuyemo ntabwo ari kamara ntabwo icyo gihugu agomba kuba yaturamo ngo gutuka umuntu wese abonetse wese uciye akamutuka no wapi ngira impamvu nabikoze uko nguko aho kubimbwa nabimva I will fight for this till the end njye ngomba kumeka ngashobora ko bino birangiye ndabivuze gutya ntabwo nzava ku muryango wa ribu kugeza ubwo Jay Squeeze kasuku abajijwe ibintu akora cyangwa se yankozeho yagiye muri kwa gramere inzu yaraguye miswa yarayiriye which is not true aravuga ati barya imitumba imigogo anyita iminyorogoto ngo yaryamanye na mama a lot of stuffs imyanda myinshi yagiye mvugaho
so ngiye kubera ko ntago ngiye ndi kihebe ku byintu byose umbwiye ngo mbyakira ngiye mfite hazaza bravo mfite hazaza niyo mpamvu umuntu ushatse kwica image yanjye mbifite ubushobozi n'uburyo nk'umunyarwanda wari wese kandi ufite uburenganzira bwo kuba yatanga ikirego kanafashwa naramureze and I know ko bizagenda neza yego reka twizere neza ko inzego zibishinzwe cyangwa se ugenza cyabo uzabikurikirana ikirego cyareka tunabisimbuze kwitwa kuza no gukomeza kubigana n'abagabo byo byatuzanya ariko turashaka kugira ngo tumenye n'ukuri kwabyo hari story imaze iminsi icicikana ndavuga ku rukuta rwawe ari postings ugaragaza ko wagiye kwakira RGD DJ ni DJ Diamond yeah ndetse ubumwe mu banyamakuru ntavuga yuko bagirageje kugaragaza impano yabo ndetse no kugaragaza ubushobozi bwabo uvuga igiswahili cyiza rwose ndetse n'abantu bashaka kuba batanumvise n'icyo wavuze yeah sure ariko babona ko ibyo bagomba ko expressing nyine babyexpressing kandi byageze ute byatanze na influence byagenze bite okay urakoze ukuntu byagenze byari kuwa I'm like nko kwa kane nkaho ngaho gutyo yego nabonye telefone Alex Muyoboke yego aramamagara bite makuru kuko amfata nk'umwana we cyangwa se nk'umuhungu we kubera ko uri tuvuga Alex Muyoboke turavuga umuntu like nimirimbanya bino bintu bya entertainment yakoze ibintu byinshi cyane bite ni byiza makuru ni ko babuze ndavuga ariko ndahari arambaza aryo soza akazi ryari ndamubwira ndavuga rero ndashaka ko uza kuri airport uyu munsi RGD DJ araza kubera ko ari mu bantu bazanye RGD DJ waza ugakoresha interview RGD DJ mu giswahili kugira ngo byibuza natwe tugaragara nk'aho turi weak kubera ko niba RGD DJ aje mu Rwanda bwa mbere buri gicyongereza kandi kinabavuna abatanzania buriya niba giye Uganda kajye gasanga nta muntu ukoresha interview mu giswahili amamagara kugira ngo contributing nubundi bya bindira kubwenge yahoza rwanira kugira ngo byibuze industry gira hano ivegera fashe music nitangaza makuru naza ngiye nkagira input ntanga ariko nkana present ngacyangwa se nkahagarara igihugu kugira ngo RGD DJ naza mu Rwanda azabone ko ari umuntu nyine like uvuga igiswahili kandi neza niyo mpamvu RGD DJ nawe yabipostinze kuri Instagram ze yabiza ko ari ubufu ntago ariko so amuyoboka aramamagara ndi ntangiye gutega kamoto bisanzwe arambwira oya ngwino usanga hano uri ndi ndagutwara mana ntwara mu modoka yetu ibaza nyine ni umuntu kugwereza ikibanza gahita kubakira n'inzu you understand nyine ninge bifite kwanza kamaro ngiyewe mu rugendo rwanyu rw'itangazamakuru ya ni CV ni achievement ariko Alex yarambwiye ati ngwino usanga hanaha iremera jya mu modoka arantwara ye bwite tugenda tunaganira ambwira ukuntu ngomba gushyiramo imbaraga mu itangazamakuru ibintu byinshi byiza gusa turagenda aramfasha mpuza nawe ebana kugira ngo kugira interview ishoboke narangire byose ni Alex wabigizemo uruhare kubera ko RGD DJ nago yaranze ariko arazi Muyoboke rero birabaye ntangira mvugisha nyine RGD DJ ndamuvugisha you know mu bwiza bw'ubwenge bwanjye ntago burya mu kazi k'umuntu urya nago haba mutundu tuba dusekeje ariko ejo bundi sinzi umuntu nagiye kumva arambwiye ngo ariko ngo harango tycoon ngo kugira ngo ajye kumubaza ngo parufe ngo yitera ngo yabuze ikindi kibazo ngo amubaza okay kubaza RGD DJ parufe yitera nabanje kumubaza ibintu byinshi nakita ko biri hard cyangwa se bikomeye kandi bira mwitangazamakuru ni art naryo ni art ubugeni narabashinda mubaza ikaze mu Rwanda ubundi kucyo ugenda ugaruka wabonye iki mu Rwanda gituma kikugarura kenshi avuga ko yishimira imikorere ye n'umukoranire ye n'abanyarwanda kuno babimeze neza yakunze bond na chemistry mita mubaza niwe mu DJ ukomeye muri East Africa ubona kuki nta wundi kuyinga byagenze bite aravuga ati wenda percentage ni no kubera imana ndamubaza se muziki wa Tanzania kuri gukura cyane ni rihe banga riri nyuma yo muziki nyero kugira ngo ukure byibura bimeze bite arambwira ati buriya ni giswahili dukoresha kiradufavoreza ndavuga nti subundi kuki muri Tanzania usanga abahanzi baho batubashwe cyane jana kwijana nkuko mwe muye mugiye hanze mwubaho nkavuga umuharugero rwa Diamond nawe aravuga ati buriya nta muhanuzi wabo bigusaba kugira ngo abantu bazakwemere jana kwijana barashutize abandi musanzwe muhangana mbere mu gihugu kabashyiramo intera nini cyane ku buryo n'aba bandi bagupinga baburaho bahera tugana ibintu byinshi cyane you know twahariye ariko tugana ku musozo kubera ko it's a confidence
icyizere kuvuga ati yo aragenda DJ se niki kuryo ndine yego tutamutizinga ndavuga yo haba conference ariko none ne interview igomba kuba fun tukamamo kwishima gusa itarambira abantu ko nyine kamamo ra fun ariko ikindi yari inzira nziza kugira ngo ntange compliment cyangwa se mubwire ko ikintu yakoze ari cyiza mita mwihumuriza ndavuga ah oya kaka inoma sana da ai nanukia ai sei nanukia ile mbaya ise da unasikia bwana na nikaeleka kama wa hii shingapi mzee wangu shingapi umenunua hii akasema jo mimi sipendi kuja taja bei sitaji bei sana ila tu niambie mbona tu kawaida mzee wangu akaniambia hata jina la perfume yake ni jina gani manukato yani amgira nuko no parfum yitwa yitwa greed mana ara greed byaze kuna nichi nugihenze nyine kire expect greed afrika ndela mbere kidogo nikamuliza kitu gani ambacho uwezo kuacha ukiwa unasafiri ni che kinumvu tasiga mu rugwiro kujya ku rugendo. Hmm. Akasema hivi, da, yani mimi nikiacha manukato ama perfume nachanganyikiwa sana. Ati yo size parufum. Dahanga yikabyo. Tukumva wowe. Cyubita none se gukora inkuru. Ubu ngubitse bwa ati mu bintu RJ the DJ parufum ni ayisiga ni titres inkuru. Izo nkuru ni bazandika. Taga gute se gute. Izo nkuru ni bazandika. None se gute. Batandika bazunguje ikibuno muri state. Bravo imaze ba. Imagine. Nara munyabo kuravuga ati byibwe ngo mbere nka Nasukofi ya Mutesi nabari abantu babakomeye ba Kenisa bavuga ariko numvisha abreminga itangaza nkuryo kuri RBA bavuga ngo bahaye abantu ngo bakariteri ngo ba YouTubers na nabone ko tayikuni byivuze yakoze akantu karenza bavuga cyokoze nubwo ari abakariteri nkuko yabivuze ariko hari umupeti nabonye hari icyana itara iyimbabura rwose irababura yego byagenze rero namubajije ikibazo cya parfum yisiga kugira ngo to discover buri intego yitangazamakuru no find out discover lane you know kandi bari abantu bose ikintu cyose baba bakora ni content so kubaza kuba yizera headphone yashyize hano kuki yazamba atari kumva muziki you know kuki yaje yambaye nk'imyenda yo kurarana akabambara ibipapa byose ni content niyo mpamvu rero ngewe igihugu kigomba kundinda by any costs by any costs kabisa kabisa niba ushaka abanshakira bodyguard ba you know ba ndumutungo y'igihugu nk'ukubona nyine ibi ubutaka nibindi kuko niba ufite umpeti nkanje uvuga igiswe iri gisa niyo gutungure bamamagaye wenda ko haba nk'ibirori byazanye abashyitsi bavuye hanze bakangira master ceremony mu giswahili ukabuvuga ese uje tudashimira amafaranga yabonye igo twaye cyo gasanga next time ubu ngubu ndishuwa neza kireka niyaza mu bintu by'urwango ni wowe uzabujyayo yamaye ngayo kandi zigiswa ido no kiza none si nigiswa iri gusa Jackson tanukanye ibintu ari kubuza igiswa iri kiza no kubuza kubaza neza Jackson yego Jackson ari umuntu uvuga kumva ari kuvuga ubusa Jackson Jason we ari guhuza amata ukumva uri kuri mari barabuhabuhaja abuhabuhaje ni ibiki biswa iri byara hirya hano ndebesha amasa ngo naringa what the what is that nge ndakubwira ukumva ubwiza bw'ibyo bintu ni ah jaso nako nawe ndabizi ko wabyumvishe ukumva urishimyemo cyera tugikina football igihe babwira umwata shatore ikinajyo ariko iyo bagabo kwisa ikinajyo nuko ibintu nabagubizi kubizi nyine najyo cyana ni ikinajyo akubumizi kandi oya ni mefurai kinoma ni mefurai sana ariko umva nk'iyo bona bagukubisa oya nawe wabishobora nibyo ariko se babivuga nkanje ubwo waniga ngo ngo tayikuni ngo riyemera ndakurahira kuri kwimana muri Rwanda ninge munyamakuru uvuga igiswahili cyiza kurusha abandi ninge munyamakuru winyobya ninge munyamakuru muri Rwanda uvuga igiswahili neza kurusha abandi ninange ubaza neza kurusha abandi cyane naga ari ngombwa kujya ninange ubaza neza kurusha abandi Jason ndabisubiramo umpo mwanya ninge munyamakuru mu Rwanda uvuga igiswahili cyiza kurusha abandi sanifu ya Tanzania urakoze ni nange munyamakuru mu Rwanda ubaza neza kurusha abandi ndaguha facts ninge munyamakuru ubaje Romy Jones mu giswahili kimeze nk'uko nguko niba mvuga byabaye trend rega Jones nagaruka bwa mbere aje mu Rwanda agiye muri RBA muri versus ariko ntago byavuye hariya byabire ngo bigire hanze ariko we byarenze induru zavuze nese abonye bipostinga kuri Instagram ye ibyo yabikoze iyo uvuga igiswahili nk'icyo ngicyo ikindi ninge munyamakuru mu Rwanda ukoresha umuntu witwa Two Face DB ya Tubaba baramutinyu yo bobo mu cyongereza anko cyiza umuntu gusumba none uza kantu none ukajya kangoma n'ukuri umwegero ukamujya mu bwanwa ukamutunga uwo ninge iyo ni tusha yange just uwo ninge just ishusho rero itagaragara cyayo yego ariko uburi mu bwanwa ubwo abantu ugomba kumbona ukamfiringa ngese ndumwuka ko ndumuntu ndakwegeruka gusiga umubiri ukanyumva ko ndi around
rero nimvuge ngo tumujye mu za credits zacu mujye mu zitanga cyangwa zihorere ariko nziko mu mitima y'abanyarwanda n'abantu bose barabigize seri iki cyane banabasatuye aya manaba kandi manabasatuye mbiza wabemeje aha rero nibona kuri post uvuga ati Alex Muyoboke niwe manager w'ibihe byose ni foto nabonye nawe postinze umugaruka uvuga gute ko Alex Muyoboke ari manager w'ibihe byose muri music industry yo mu Rwanda urakoze iyo mvuze ngo Alex Muyoboke ni manager w'ibihe byose mvuye mbashatse gusobanura Alex Muyoboke yaje muri uyu muziki nta muntu wizera yaje mu gihe abantu bose bari bagiye uri kumva Alex Muyoboke yatanze ibitambo byinshi kugira ngo muziki wubahwe ubonwe nk'umwuga nk'iyindi Alex buri abino bino bigiye muri university aho bagenzi be bamubonaga nkaho nyine atazi ibyo ari gukora ahubwo atari ko ngiye ndi manager wa Tom Close tindi manager runaka ati managing ibiki ahantu umwitira manager y'ibihe byose niwe muntu wa managingaga abahanzi adafite amafaranga y'ibifurumba bimuri inyuma ngo afite ibidolari ngo yikoreye gutya byikise management ni hano ni umutwe ndava handa jya handa planninga gute uri kumva iyo tuvuga management cyangwa se tuvuga ngo kurebera inyungu z'umuhanzi na one harababyita ngo kurebera inyungu none umuyoboke bareberaga n'inyungu zidahari akareba ibidahari ameze nk'ari ari guhanura avuga ati ndafata ariyo nibuzindu ndamukura ndamugeza ndafata Charlie Nina nta muntu bazi ndabashyira hangaha ndafata Tom Close ndafata Urban Boys ndafata Dream Boys ndafata ariko umva uwo muntu akoraga ibyo bintu bravo nese urumva utamwisa umwenge ngo mwitindwanye ibi bintu umwita impirimbanye n'umuntu watanze ibitambo byinshi kugira ngo game yubahwe ubwo wamwitande impamvu mwita umuntu w'ibihe byose nuko buriya nta muntu atigeze afasha nitangazamo kuri afitemo contribution uri kumva na comedy n'aba DJs n'abandi bose nyuma vura Alex ni ikindi kintu rwose buriya ku managinga ugomba kumenya ibintu bigera muri bitatu icya mbere ugomba kuba ufite icyo bita ways inzira zizanyuramo ibihangano by'uwo muntu uri kumanajinga cyangwa se ibyo bintu uri gukora cyangwa uri kumanajinga aho bizaca urumva ukagira reason ubwo ni ukugira impamvu urumva icya gatatu tugomba kugira ni consistency none se Muyoboke Alex ubu ngubu nta muntu ari kumanajinga ariko turi kumuvuga none ibaze umuhaye amafaranga nk'ay'abantuzi ibaze we yaravuze ati ndakora ibi ngibi ikindi yayoboye ishusho urayizi ishusho yikozeho uri kumva niba mubwira ngo yakoze contribution cyane mu bintu bigiye bitandukanye ni umuhanga cyane rero tujye dutanga indabo z'abantu bakiriho tuzibahereze umuntu utemera Alex Muyoboke ko ari manager y'ibihe byose mu Rwanda afite ikibazo gikomeye cyane buriya nta muntu utarahura na Alex Muyoboke nawe n'aba manager aba managers harakora bajya muvugaho ariko basa nk'aho baba bamupfobya ugasanga bagarutse ati Alex Muyoboke niwe wamvuze ko ari manager w'ibihe byose ati kuki abahanzi bose yagiye akorana nabo bose birangira bazimye cyangwa se birangira tutazi iyo bagiye bagafata urugero bwa mbere bagafata nk'uwitwa nka Dream Boys byarangiye batandukanye agafata nk'uwitwa Urban Boys nabo yari amanagize ukumva bose ngo baratandukanye ngo birangira bagiye bagafata abitwaga abo ba Charlie na Nina uyu munsi nabo baratandukanye baragenda bavuga ati se ubwo ni manager gute kandi iyo yinjira mu kintu ugasanga ije abantu bahise bacikamo ubiri ahubwo impamvu bacikamo ubiri nuko aba yabarekuye nuko aba yatandukanye nabo mwese bigeze bagenda mu gihe yari akibafite nyine uzarebe nyine yari kubamanajinga niyo yabarekuye uko birangira aho niho wakwereka nyine ukuboko k'umuntu gutangaje nyine ikindi ntago you can't stay there uvuge ngo ngo Alex ngo araza ngo akamanajinga abantu bagahita bazima no. Ubwo se babaye okay arabazana bataraka akabatsa batandukanye of course bakazima ahubwo ureba ku bahanzi are they serious bari sere bingana bite niyo mpamvu turabona hari n'ese ari umuhanzi watwaye Alex Muyoboke mu nkiko ntawe nzi n'ese ari kibamushinja barakuzanye n'ese arakubwira ati guma muri ibi bintu aragufata guhatiriza kuzirikira ahantu waguma niba ushaka kugenda agenda kuko Alex Muyoboke yabayeho mbere y'uwo muhanzi uri kuvuga rero yanabaho nyuma y'uko agiye so management muri management zo mu Rwanda zabayeho Alex after special place after umwanya utangaje agomba kuba ateretswemo kabisa yego reka tumubwire ngo kuraje kuri we ndetse ibikorwa korera mu music nyarwanda ikomeze nazacika na industry muri rusange mu minsi yashize waje ku breaking nkuru bwa mbere uvuga ati umuhanzi The Ben agiye kudutamo umuzigo bwa mbere wirinze kugira ikintu uvuga ku ndirimbo azasohora ndetse ubwa kabiri uza kongera ku breaking nkuru uvuga yuko agiye kurekura indirimbo izaba yitwa Plenty ati ndetse izaba ari indirimbo y'umwaka iyo ndirimbo
aka kanya tuvugana imaze hafi minota igera muri 20 sohotse yahimaze kurebwa n'abantu barenga bakaba hafi mu 10,000 urumva ko n'indirimbo ikinafu navuga ngo ifite icyo nakwita ngo ni viewership iri hejuru na ku munsi wejo washize yesterday nibwo nabonye Bruce Melody avuga yuko indirimbo yafatanyije no wa muhanzi wo muri Kenya bien nayo igomba gusohoka tariki 27 akanye tukibaza ngo ya The Ben yamaze gusohoka ubu Melody ari iki cyo cya The Ben kugira ngo nasore indirimbo bayibona gute mu mboni yawe icyo nkubwira cyo nuko nyine Melody kuba yahuje amatariki na The Ben ni inyungu birashaka gufasha nyine Melody uri kumva Melody buriya ko ese Melody bite Melody kandi kujya kumuvuga n'ibiki Melody ariko nacyo birumwara Melody twikomereza bamfura nacyo ndi mu izina rya Yesu yego ya Melody Bruce Melody urumva kuba yasohora indirimbo umunsi umwe na The Ben ni inyungu biramufasha nyine biramufasha kongera kuvugwa Melody yese ashatse guhangana na The Ben kandi nibyo yihoze yifuza arabizi ko Melody buriya kuba yaba compared na The Ben ariyo nsinziye kuri we kuba wamugeranya na The Ben nibyo bimuha amahoro mu mutima nubwo wenda ntaho bahuriye ariko nyine kumukompiaringa na Ben nibohereza amahoro mu mutima noneho iki nshaka kukubwira buriya yashatse kubikora gutya kugira ngo agendane na trend nyine abarebe ya The Ben beto byagira ngo comparinga ni ya Melody nta kindi yashakaga nyine bahite bagira comparison naho iza gusohoka mbere n'ubundi ntago byari kuba babiha attention cyane nyine wese n'ababyita mu giswahili bagitamo ni kutembea na upepo yasha nyine kugendera kuri iyi trend yuko The Ben agiye kudroppinga and then ahita abihuza n'amatariki ye kugira ngo ba droppingire rimwe just kugira ngo yongere kuvugwa cyangwa se kugira ngo yongere kugarukwaho ni icyifuzo cyo kuba yagereranywa na The Ben ni nta yindi rwose kugira ngo gaining nyine attention web yongere kwibona muri course yongere kwibona agereranywa nawe bwa rimwe nyine ejo bundi nabwo hari ikiganiro nabonye aho yari muri media tuwa muri Kenya aho yaje kugaruka ku mubano we na bio n'ubundi bagiye gukora ni cyangwa se bakoranye indirimbo ndetse aza kongera kwishyira ejo ravuga yuko mu bavokalisi cyangwa se abantu bafite amajwi meza muri East Africa we na bien ubundi bahesa ku mwanya wa mbere wabyakiriye gute cyangwa se wabyumvise gute mu mboni yawe cyangwa se wabyakiriye gute ese si opinion ye bonanye nazanga kwa kuba nagiye mbona amakomentari abantu benshi baribaza ngo ese kucyo atavuze ko bamedi bahari wenda biwabo navuge ko wenda abantu bitwa ba King Sabo muri za Uganda bahari navuge yuko abitwa ba Jose Chameleon bahari navuge yuko abitwa ba Jamie Melody bo muri Kenya bahari ntari abantu bitwa ba Juma Jokes nabo ko bahari ntari abantu bitwa ba Alikiba ko bahari ibyo nabyo suku twikira ya none se no bwa mbere yababikoze no bwa mbere yabatwitse se oya urabona ni bifata mu buryo bwa promotion no gukora stories no gukora inkuru naga ari bibi ahubwo the reality ni iyi kuba yabivuga gutyo nta byanye kimwe ahubwo ibyo avuga bihuye n'ukuri niki tureba nyine kubivuga nange naza nkavuga ngo ninge munyamakuru wa mbere muri East Africa ntanu wambaza kubivuga cyangwa itavuga ninge umuntu muremure mu Rwanda ahubwo ikibazo biba ari byo ni tugenda kuba okay Melody yavuze ko ari best vocalist wena BN nibo ba best vocalist muri East Africa iyo ni A yamaze kubivuga B is this true cyangwa se ibyo avuga nibyo ngo narimbi kubwiye nge nemere kuba navuga ko ndi muremure mu Rwanda kurusha abandi bikanumvikana ahubwo se nibyo tuzana fact rero ubwo tuzana fact nyine cyangwa nababiri bagahita babihuza no mu Rwanda ni imbere nagari best vocalist hanyuma petit biz bari kunyundo bataraza bamurusha voko bataraza mu Rwanda none se yavuze ko ari best vocalist ni ndatoye ninde abitoye nyine ubu yabivugiye kuri radio ni iki cyabyemeje nyine ko ari we nta fact yatanze no hanyuma mwambwire rero nubwo ntagari ibyo mbe nta fact yatanze ubwo ntagari ibyo yarari kwiganirira bakoze bwana munyamakuru uransezerese oye munda gushimira ko byumvise kuko niba taratanze facts cyari cyifuzo ubwo ngubwo ese wandi sinimva numva ari nibyo ra ba nibyo rwose tayikureka ngushimire cyane narakoze cyane muyobozi
Nizere ko nawe muri DSTV mumeze neza. DSTV, DSTV tumeze neza cyane. Singiye ko mutaraza kunyestarira njye yowe. Tuzaza. None DSTV byabaye ibindi bindi dore ko byonye no followinga imbuga zabo cyangwa zacu DSTV. Uga followinga TikTok, ugatsindira telefone na Jayz, uga followinga Instagram, ugatsindira telefone na Jayz ama inite. Twahaye abantu buzima byishimo bya buri munsi. Abonoma. 25 urabona inganje. 25 uri ko 20 urabona inganje 25 ukabona decoderi bivuze ngo nubuzima ntubwiza mu bundi bitwa DSTV Rwanda official kuri Instagram bitwa DSTV Rwanda kuri TikTok weekend za Premier League da La Liga Serie A Champions League Europa League na Conference League Carabao Cup ubirebera kuri DSTV wo dafite decoderi ya DSTV wararenganya nshuti yange yitunga yigira ubuni ya bose bakwishyura ngahe nange ngo muzanyishye baba nta nubwo abanyishyuye nuko nyikunda gusa yego ndayikunda reka tubasuzere tubabwire ngo mukomerezaho muduhereze service nziza ndetse naye ngushimira ubwira ngo wakoze cyane bigano byo nakagaruka ciao ciao urakoze cyane